reka tugusuhuze twifurize ibihe byiza wowe udukurikira umunsi ku wundi ku rubuga rwacu rwa Rwanda Burundi updates n'amakuru agezweho muri kino gitondo turi tariki 30 z'ukwezi kwa 9 2025. Niba rero usanzwe dukurikira ariko ukaba utarabona umwanya wo gukora subscribe, nyamuneka reka tugusabe ukore subscribe kugira ngo ibiganiro dutegura umunsi ku wundi, video dukora umunsi ku wundi, amakuru dutegura umunsi ku wundi ujye ubona uri uwa mbere, nta kintu kigoye kirimo. Wowe reba hasi gato video urimo kureba, urabona akajambo subscribe kandeho utirizwa gatoya, urabona akamenyetso kameze nk'inzogera ugakandiraho kugira ngo ujye udukurikira umunsi ku wundi. Tugufitiye amakuru menshi rero zindutse avugwa muri gitondo, ariko mbere na mbere hano hari inkuru ivuga ku rwego rw'igihugu rushinzwe iterambere RDB rwatangije ubufatanye bushya n'amakipe abiri akomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariyo Los Angeles Clippers yo muri NBA ndetse na Los Angeles Rams yo muri NFL. Ni ubwa mbere ikigo cy'ubukerarugendo cya Afurika kibashije kuba umuterankunga ukomeye icyarimwe mu makipe akomeye muri NBA ndetse na NFL, bikaba byongera ibikorwa bya Visit Rwanda mu mikino ku rwego mpuzamahanga. Mu masezerano yamaze gushyirwaho umukono, Visit Rwanda izaba umuterankunga w'ikirango cy'imyenda y'ikipe ya Clippers, aho ikirango kizajya kigaragara mu myenda y'imikino no mu myitozo haba mu rugo no hanze, kandi izaba n'umuterankunga ku kibuga gishya cya Intuit Dome. Ku ruhande rwa Los Angeles Rams, Visit Rwanda izaba umuterankunga wemewe wa SoFi Stadium ndetse na Hollywood Park, aho izahabwa umwanya wihariye wo kumurika ubwiza nyaburanga bw'u Rwanda binyuze mu gishushanyo mbonera cy'ahantu hihariye muri stade. Jean Guy Africa, umuyobozi mukuru wa RDB, yagize ati siporo ihuza abantu, igashyigikira imyidagaduro ndetse n'indangagaciro z'ubufatanye no kwiyemeza. Ubu bufatanye bushya bugamije gufasha abaturage bo muri Los Angeles n'abakunzi ba NBA ndetse na NFL kumenya u Rwanda, igihugu gifite ubukerarugendo bwihariye n'ibinyabuzima bitangaje. Aya masezerano azanajya no guteza imbere ubu rubyiruko. Clippers rero bazubaka ikibuga cy'umukino w'intoki mu Rwanda, rero banohereza abatoza b'urubyiruko kwigisha abakinnyi bato b'i Kigali, mu gihe n'abatoza b'abanyarwanda bazajya kwihugura muri San Diego muri buri mwaka. Ku ruhande rwa Ramos, abakunzi b'imikino bazajya babona Visit Rwanda ku gikuta cya rutura cya Infinity Screen, n'abandi bantu ahantu hose hagaragara abareba imikino muri stade, bituma ubutumwa bwo gusura u Rwanda bugera ku bantu ibihumbi byinshi bitandukanye. Ibi byose bizubakira ku bikorwa Visit Rwanda isanganywe cyangwa isanzwe ifitanye n'amakipe akomeye ku isi nka Arsenal, Paris Saint-Germain cyangwa se izwi ku izina rya PSG, Atletico de Madrid, ndetse n'ubufatanye mu kuzamura urubyiruko na FC Bayern Munich. Naho ku yandi makuru twaguteguriye, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo CIP Hassan Kamanzi yatangaje ko abantu 6 batawe muri yombi bakekwaho gukora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko. Ibi bikorwa ngo bikorerwa mu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyanza. Bikekwa ko Retired Major Rugamba Robert yongeye guhamagazwa ngo agire ibyo abazwa kuri dosiye, kuko ashyirwa mu majwi ko ari we ukoresha bariya bafashwe. Mu mpera z'icyumweru gishize nibwo humvikanye ko hari abantu 6 batawe muri yombi, aho bose bakekwaho ibyaha bifitanye isano no gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Hassan Kamanzi yatangaje ko bariya bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Busasamana mu karere ka Nyanza. Abakurikiranira hafi aya makuru bavuga ko ibyo bariya bakekwaho byaba bifitanye isano
n'umwe mu baturage waba warakubitiwe muri biriya birombe aho bacukuraga amabuye y'agaciro akajya mu bitaro. Abafunzwe bakekwaho ko aho bakoreraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hari harafunzwe, ariko baranga bakomeza kuhakorera ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bacungana n'inzego zari zarababujije nta byangombwa bagiraga. Mu batawe muri yombi harimo uwitwa Siborurema n'undi witwa Munyambi ndetse n'abandi. Bikekwa ko Retired Major Rugamba Robert nawe yongeye guhamagazwa agira ibyo abazwa, ariko we arataha kubera uburwayi. Muri Gicurasi 2025 nibwo muri uyu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyanza abantu bataramenyekana bagiye hariya hakorerwa ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, hanyuma batema abantu bagera ku 9 mu mudugudu wa Gatare mu kagari ka Gahunga mu murenge wa Nyagisozi. Icyo gihe RIB ikora iperereza, yafunze abantu batandukanye barimo na Retired Major Rugamba Robert ndetse na Retired Jean Paul Munyabarenzi n'abandi bakekwaho gukora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bunyuranyije n'amategeko. Icyo gihe Retired Major Rugamba Robert yafunguwe by'agateganyo na RIB akajya abazwa ari hanze, naho witwa Retired Captain Jean Paul Munyabarenzi yafunguwe by'agateganyo n'ubushinjacyaha akurikiranwa ari hanze. Retired Major Rugamba Robert na Retired Jean Paul Munyabarenzi imitungo yabo yarafatiriwe. Dosiye ya Retired Major Rugamba we yanamaze kuregerwa mu rukiko, aho biteganyijwe ko azaburana mu mizi niba nta gihindutse. Bikekwa ko azaburana mu kwezi k'Ugushyingo 2025. Polisi irasaba abaturage gukomeza kwitandukanya n'ibikorwa bitemewe n'amategeko, bityo bagakora ibikorwa byiza bibateza imbere ariko byemewe n'amategeko, naho abakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe ari icyaha gihanwa n'amategeko, bityo babyirinda. Polisi kandi ishimira abaturage bakomeza gukumira icyaha kitaraba, batangira amakuru ku gihe, kuko kugira ngo byose bigerweho ari ubufatanye bwimbitse bw'abaturage na polisi. Dukomeje no mu yandi makuru avuga ko Ndacyayisaba Ildefonse ni umukozi ushinzwe serivisi z'ubutaka mu murenge wa Rugendabari, yatawe muri yombi ashinjwa kunyereza amafaranga ya leta. Umuseke dukesha inkuru wamenye amakuru yuko umukozi wari ushinzwe ubutaka mu murenge wa Kibangu nyuma akimurirwa mu murenge wa Rugendabari, ari naho yafatiwe, yandikwagaho za sheki zitandukanye ahawe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge. Aya mafaranga ngo yayabikuzaga muri banki adafite ibisobanuro n'impapuro zibikwa mu biro by'uyu mucungamari. Ayo manyanga yamenyekanye ubwo hakorwaga igenzura ry'abakozi b'akarere ka Muhanga, babasha gutahura ko hari miliyoni zirenga 2 z'amafaranga y'u Rwanda zanditse mu mazina ya Ndacyayisaba Ildefonse, bamusabye ibisobanuro bibura. Amakuru avuga ko aho gitifu w'umurenge wa Kibangu Mukamutari Valerie n'umucungamari w'uyu murenge bafatiwe, akarere kahise kohereza uyu mukozi gukorera mu murenge wa Rugendabari kugira ngo adakomeza kuyobya ibirari cyangwa se gusibanga ibimenyetso. Umwe muri abo bakozi yagize ati niwe wasaga n'uyoboye umurenge kuko naho gitifu yakoraga Ndacyayisaba atabyemeje. Aya makuru avuga ko RIB yafatiye Ndacyayisaba mu murenge wa Rugendabari mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 29 Nzeri 2025, aho yarasigaye akorera. Bamwe mu bakorana n'uyu mukozi bavuga ko nyuma yitabwa muri yombi rya gitifu w'umurenge Mukamutari Valerie n'umucungamari witwa Munyampundu Vedaste muri uyu murenge haje inzego zitandukanye gukora iperereza. N'inzego zari ziri mu bushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Muhanga, haza abunganizi babiri n'umunyamategeko ba gitifu w'umurenge.
umukozi wa RIB, abagenzuzi batatu b'akarere ka Muhanga ndetse na polisi nk'uko babihamya. Bivugwa ko izo nzego zasanze muri uyu murenge harakozwe amanyanga menshi kandi adafite ibisobanuro, aho rero urukiko rukuru rwanze kwakira ikirego cya Ingabire Victoire Umuhoza uregwa ibyaha birimo gushaka guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda, wihannye inteko y'abacamanza yari igiye kuburanisha urubanza rwe mu mizi, agaragaza ko atayitezeho ubutabera. Urukiko rwasobanuye ko impamvu z'ubwihane bwe zinyuranye n'ibiteganywa n'itegeko, bityo ko iyo nteko igomba gukomeza kumuburanisha cyangwa se kuburanisha urubanza rwe. Ingabire Victoire yihannye inteko y'abacamanza batatu baburanisha abarwanashyaka ba Darifa Umurinzi barimo Sibomana Sylvain kuwa 2 Nzeri 2025, nyuma y'uko akozwe iperereza ku byagaragajwe mu iburanisha. Mu nyandiko ya Metere Gatera Gashabana na Metere Gashema Felicien bunganira Ingabire Victoire basobanura ko impamvu z'ubwihane bw'uwo bunganira cyangwa se umukiriya wabo zishingiye ku kuba inteko y'abacamanza batatu baburanisha urwo rubanza yarafashe icyemezo kikaba cyaratumye akurikiranwa kandi bigakorwa ako kanya bakumva nta butabera yabona. Ikindi bagaragaza nuko nyuma y'icyo cyemezo bagarutse nk'inteko igomba kuburanisha Victoire Ingabire kandi ngo binyuranyije n'ingingo y'103 y'itegeko ryerekeye imanza z'imbonezamubano mutubarire, iz'ubucuruzi, iz'umurimo n'iz'ubutegetsi. Iyo ngingo itegeka ko umucamanza ushobora kumwihana iyo yigeze kugira icyo akora cyangwa atanga inama kuri urwo rubanza rwawe ruburanishwa. Bakavuga ko kuba iyo nteko yaramufasheho icyemezo ikavuga ko itanyuzwe n'ibisobanuro bye ubwo yabazwaga, bumva itamuburanisha kuko nta cyizere afite cy'uko Ingabire yahabwa ubutabera. Hifashishijwe urubanza rwa Uwamwezi Marie Claire rwaciwe n'urukiko rw'ubujurire muri 2024, aho yihanaga umucamanza kuko yabanje kubagira inama yo kumvikana ariko ndakabyanga. Urukiko rwasanze ibyakozwe mbere y'iburanisha bitaba impamvu y'ubwihane, rugaragaza ko kuba hari icyemezo cyafashwe n'inteko iburanisha urubanza rwa Ingabire Victoire bihereye ku byagaragajwe muri urubanza, bigatuma Ingabire Victoire akurikiranwa, bitafatwa nk'aho iyo nteko yigeze kugira ikivuga kuri urwo rubanza mbere y'uko ruburanishwa, ahubwo ari icyemezo cyerekeranye n'imigendere y'iburanisha, bityo bikaba bitaba impamvu yo kwihana inteko iburanisha uru rubanza. Urukiko kandi rwifashishije urundi rubanza rw'uwitwa Kanyombya Robert ku bijyanye no gusuzuma niba abacamanza bagize iyo nteko barigeze baba abacamanza mu rubanza aho nawe yari yihannye abacamanza. Icyo gihe urukiko rwasobanuye ko urubanza ruvugwa ari uruburanishwa igihe hatangwa ikirego cy'ubwihane umuntu ashobora kuba yaragiyemo nk'umucamanza mbere akarufatiramo icyemezo ku buryo habaho gutinya ko atahindura umurongo icyo gihe yari yarafashe. Urukiko rukuru rero rusanga icyemezo cyafashwe cyo gutegeka ubushinjacyaha gukora iperereza kuri Ingabire Victoire ruherereye ku byagaragajwe mu iburanisha nta mpungenge z'uko byatuma habaho gutinya ko inteko yahindura umurongo yafashe, dore ko itari yumva ibisobanuro ku ruhande rwa Ingabire Victoire ku byaha bivugwa ko biri muri iyo dosiye. Urukiko rukuru kandi rwashimangiye ko ibyo bihuye n'ibyavuye mu rubanza rwaciwe n'urukiko rw'ikirenga muri 2023. Icyo gihe rwatanze umurongo w'uko ababuranyi batemerewe kwihana abacamanza bashingiye gusa ku
gukeka ko bashobora kubogama, ahubwo ko bagomba kugaragaza impamvu n'ibimenyetso bifatika byemerewe ko uko kubogama kwabaho baba bakemanga. Muri uru rubanza rwa Ingabire Victoire, urukiko rusanga ibyo abamwunganira bavuga byahuzwa n'umurongo watanzwe n'urukiko rw'ikirenga, kuko icyemezo cyafashwe ari cy'agateganyo, kuko Ingabire ataraburana mu mizi ngo yiregure ku byaha aregwa, kandi nta n'icyemezo kirafatwa mu mizi, bityo akaba nta mpamvu ifatika cyangwa ibimenyetso byerekana kubogama inteko yaba yaragaragaje mu byo yagiramo impungenge ku cyemezo kizamufatwaho cyaba kibogamye, uretse kubivuga ko cyangwa kubikeka gusa. Kubera izo mpungenge cyangwa izo mpamvu zose, urukiko rukuru rwa Kigali rusanga impamvu z'ubwihane zatanzwe na Ingabire Victoire n'abamwunganira mu mategeko bihana inteko y'abacamanza bamuburanisha zidahuye n'ibiteganywa n'itegeko, bityo ikirego kikaba kitagomba kwakirwa. Rwashimangiye ko abacamanza bafite iyo dosiye bagomba kuguma muri urwo rubanza, rwemejwe ko ikirego cyo kwihana inteko iburanisha Ingabire Victoire kitakiriwe. Kwihana inteko cyangwa umucamanza biba bisobanuye ko wanze ko bakuburanisha. Ingabire Victoire, umuhoza wiyita umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi, akurikiranyweho ibyaha 6 birimo kugira nabi ubutegetsi buriho, gutangaza amakuru atari ukuri cyangwa cengiza amatwara rigamije kwangisha ubutegetsi bw'u Rwanda ibihugu by'amahanga, kurema umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo, gucura umugambi wo gukora ibyaha birimo gukora imyigaragambyo no kugira nabi ubutegetsi n'ibindi bitandukanye. Urukiko rukuru kandi rwashimangiye ko ibyo bihuye n'ibyavuye mu rubanza rwaciwe n'urukiko rw'ikirenga muri 2023. Icyo gihe rwatanze umurongo w'uko ababuranyi batemerewe kwihana abacamanza bashingiye gusa ku gukeka ko bashobora kubogama, ahubwo ko bagomba kugaragaza impamvu n'ibimenyetso bifatika byemerewe ko uko kubogama kwabaho baba bakemanga. Muri uru rubanza rwa Ingabire Victoire, urukiko rusanga ibyo abamwunganira bavuga byahuzwa n'umurongo watanzwe n'urukiko rw'ikirenga, kuko icyemezo cyafashwe ari cy'agateganyo, kuko Ingabire ataraburana mu mizi ngo yiregure ku byaha aregwa, kandi nta n'icyemezo kirafatwa mu mizi, bityo akaba nta mpamvu ifatika cyangwa ibimenyetso byerekana kubogama inteko yaba yaragaragaje mu byo yagiramo impungenge ku cyemezo kizamufatwaho cyaba kibogamye, uretse kubivuga ko cyangwa kubikeka gusa. Kubera izo mpungenge cyangwa izo mpamvu zose, urukiko rukuru rwa Kigali rusanga impamvu z'ubwihane zatanzwe na Ingabire Victoire n'abamwunganira mu mategeko bihana inteko y'abacamanza bamuburanisha zidahuye n'ibiteganywa n'itegeko, bityo ikirego kikaba kitagomba kwakirwa. Rwashimangiye ko abacamanza bafite iyo dosiye bagomba kuguma muri urwo rubanza, rwemejwe ko ikirego cyo kwihana inteko iburanisha Ingabire Victoire kitakiriwe. Kwihana inteko cyangwa umucamanza biba bisobanuye ko wanze ko bakuburanisha. Ingabire Victoire, umuhoza wiyita umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi, akurikiranyweho ibyaha 6 birimo kugira nabi ubutegetsi buriho, gutangaza amakuru atari ukuri cyangwa cengiza amatwara rigamije kwangisha ubutegetsi bw'u Rwanda ibihugu by'amahanga, kurema umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo, gucura umugambi wo gukora ibyaha birimo gukora imyigaragambyo no kugira nabi ubutegetsi n'ibindi bitandukanye.